Umuntu wese izina ry'Imana aramwishe. Bose bana bibaza n'agapfukamunwa, ndabona binjiye hano hanze. Data we, uzi ibintu ukoze? Ukubise neza neza man nyir'inzu, uramwishe neza kuko uramwishe. Tuvayo. Madamu, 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 madamu! Habaye iki se kandi? Baramwishe, baramwishe. Ninde bishe? Nyir'inzu, nyir'inzu. Noneho baradusohora. Ego komanda, ewe ni karibu, nimwinjire. Ninde b'inkubise? Ese n'umugabo wawe ari he? Umva, ni umukozi mushyashya, ntabwo yari abizi. Wari urimo gusakuza, ni agapfukamunwa wambaye aho atagukubita. Nkamutira mu rugo rwanjye. Ni urwawe, turubamo, wakatwishyuza neza ko ntabwo ari urwawe. Mpamagara umugabo wawe. Ntawe uhari. Murayivamo. Nayivamo. Murayivamo. Aha. We. Mbese ko mutavugana? Tuvuga iki se? Mbwira umugabo wawe aze hano. Mbese ndagukureye ko ntawe uhari? Mbese nimunagira impuhwe. Uramubwira, uramubwira bari n'umugabo wawe. Mubeshye. Ko muduteye, murashaka iki? Wese urabona dushaka iki? Mugabo wawe ari hehe? Ndabona mushaka iki? Urabona ndi Imana se ku buryo natekereza icyo amarangamutima yanyu ashaka? Njye ntawe uhari. Mva mbwira wa mugore we, umugabo wawe yafashe ideni ku iduka ryanjye, amakayi yose yari yafashe arayuzuza. Ndashaka amafaranga yanjye, niyo mpamvu nazanye umukuru w'umudugudu ngo munyishyure. Mutanyishyura simva hano. Murantunga n'abana banjye kandi. Ariko se wa mugore ko ndaba ufite amahane nk'amushogoro wapfubye, mwe muryi mwariye imyenda nk'ingese. Yo, mbese mama, ni ukuri ntawe uhari, ariko nyuma y'amasaha 2 arabaje ndamubabwirira. Ubu se ngiye ko ntayishyura ari we wabifashe? Ni ukuri nimwitwihanganire, arayabaha naza. Ubonye wacisha make noneho nk'imboga zakubiswe n'umwuka, ntacyo, ariko nzagaruke mwabikemuye sha. Abamudugudu se bari bageze aha ngaha? Baba we, kuva nakwitwa Marizuku nibwo nahura n'imbwa yitwa Sikateri. Baba, umuntu yageraho akagera no kwambura intoryi nawe n'amakayi, mbese azazishyura inzu sha. Mu gitondo ejo ano marido bazaba bayakuyemo. Asa mudamu, umugabo wawe ariko mwambabaye kumugabo. Amafaranga ni ikibazo, yarabuze. Urabona turi kubona akazi ntako, ariko ni ukuri ubu se urumva nakubwira ngo Ariko yagiye aha? nzaza mbishyuza inzu nirangira. Ubushize mushiki w'umugabo wawe yaje kumuza amafaranga 10,000, hari nijoro, sinzi iyo Sikateri yari yagiye. Kuva nakwitwa Marizuku nibwo Ego, nabona man. urugo rumeze gutya. Sha, nibwo rugo runkodesheje nkabona rune stress, ariko nta sinari Yakugujije amafaranga? Yangujije amafaranga 10,000. Clementine! Oh, yarabimbwira ngo nguki? Arabikubwira. Amafaranga ajya hehe? Sikateri. Clementine! Sikateri, Sikateri. Oui! Niki mabuja? Amafaranga wagiye kuguza kwa Marizuku yari ayiki? Nari nayagutumye? Anisoni gusa. Mabuja, namubwire kuri kw'Imana. Nagiye kwiguriza kugira ngo mutabura. Rero nuba mwese muri amasasu nk'aya makompora, abana mwese mushobokanye, ariko gusa uze kubwira wa mugabo wawe Sikateri, uri kumva? Ejo muzaraye muvuyemo ibi niyo n'amarido niyo n'amashuka, kuko ejo ndabona mwese muri amagerenade gusa. Ubwo twicare hano. Ah, chérie, none. Chérie, sinaki. Nonese ari mwana. Urandembeje, njyewe urandembeje. Kurembeje abazi. Ibi ntabwo bishoboka. Karitsiye yose warayiyogoje, agace kose warakayogoje, ni amadeni gusa. Urya amadeni ubundi mu biki? Ko ayo madeni ntayaryaho? Ah, umugabo nyamugabo n'urya ideni. Vraiment. Ideni ni ikintu cya mbere mwana. Ahubwo ca ntabwo ndaha amakuru ndabona. Nurya ideni. Nurya ideni. Kurya biraryoha, kwishyura bikabiha, uzabibona. Uzanye amanyura, urabyibushye, ipfupfu ryabaye ipfupfu bw'amadeni. Ibyo byonyine. Bazakwemeza. Indesi. Uzanye amabuno sha, uzanye ipfupfu. Ndamaze.